Reka nongere ngo ikaze ukurikiye Davis Entertainment muri aka kanya, reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza aho waba udukurikiye uherereye hose mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Nk'uko bisanzwe rero turagarutse n'amakuru yacu, amakuru y'imyidagaduro tugenda atubagezaho buri uko bukeye n'uko bwije, tugira ngo tumenye n'iki gikomeje kuba cyavugwa. Nk'uko rero ubibona kuri iyo foto iri kuri screen yawe, urabona ko akaboko kari mu kandi, nuko rero The Ben n'umufasha we Uwikeza Pamela binjiye Nyagatare, aho Paul Kagame umukandida wa RPF Inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu yakomereje ibikorwa bye byo kwiyamamaza. Ibikorwa byo kwiyamamaza birakomeje, aho umuryango FPR Inkotanyi wakomereje i Nyagatare ibikorwa byo kwiyamamaza nyine umukandida wayo ku mwanya w'umukuru w'igihugu Paul Kagame. Ibyamamare rero mu ngeri zitandukanye bikaba byagarutse ku mpamvu yo kumushyigikira ku itariki ya 22 Nyakanga 2024 nk'uko biteganwa n'ingengabihe nyine ya komisiyo y'amatora, nibwo hatangiye ibikorwa byo kwiyamamaza. Hakaba rero hazashyirwaho akadomo ku itariki ya 13 Nyakanga 2024, mu gihe rero amatora ateganijwe ku itariki ya 14 Nyakanga 2024 ku mwanya w'abadepite na 25 Nyakanga 2024 ku bari imbere mu gihugu. N'amatora rero azaba kabiri icyarimwe y'abadepite ndetse n'umukuru w'igihugu, mu gihe rero habura iminsi igera ku 8 amatora akaba. Perezida Kagame yagiye kwiyamamariza mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Nyagatare. Bamwe rero mu byamamare bakaba bitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza kwe, bagarutse rero ku mpamvu ari we bahisemo. Uwikeza Pamela rero rwiyemezamirimo mu mideli wamamaye mu marushanwa y'ubwiza ya 2019, akanaba nyine umugore w'icyamamare mu muziki The Ben, yumvikanye agira ati twe nk'urubyiruko yatugejeje ku bintu byinshi tutabona uko dusobanura, ati tuzahure ku itariki ya 15 Nyakanga. Uwikeza Pamela rero yitabiriye ibikorwa byo kwamamaza FPR Inkotanyi mu karere ka Nyagatare. Ku rundi ruhande ariko Miss Rwanda 2012 Kayibanda Aurore nawe yagize ati Paul Kagame hari byinshi yagejeje ku banyarwanda, ati cyambere yaduhaye igihugu abanyarwanda benshi bari mu buhunzi kandi batabyishimiye, ati ni umubyeyi w'igihugu. Ku rundi ruhande rero ku ruhande rwa Christopher Muneza unaheruka gukora indirimbo yise Nzakomeza Nsinde ivuga ibigwi Perezida Paul Kagame yavuze akamuri ku mutima, ati nk'umuhanzi yatugejeje kuri byinshi, ati twirwa tuzenguruka isi, ati twateye imbere tuva mu bukene dusigaye dufasha n'abandi. Uyu Aurore Kayibanda rero nawe akaba yibukije ko abanyarwanda bongeye nyine kugira igihugu kubera Kagame, mu gihe benshi bari barabaye impunzi. Ibikorwa byo kwamaza uyu mukandida wa FPR Inkotanyi bikaba byamaze gukomereza hariya i Nyagatare. Nanone rero Paul Kagame yasubije icyifuzo cya Knowless, anavuga rero impamvu yahisemo gutura hariya mu karere ka Bugesera. Kandida rero Perezida Paul Kagame yavuze ko yahisemo gutura mu karere ka Bugesera mu Burasirazuba mu rwego rwo kugaragaza ko nta hantu na hamwe mu Rwanda ho gushyira nyine abantu ngo bajye kugwayo, kandi nk'uko Knowless yabisabye yiteguye ngo kuzataramana n'abanyarwanda mu Bugesera igihe cyose azagena. Yabigarutseho rero kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 6 Nyakanga 2024 ubwo yiyamamarizaga kuri stade ya Kindama mu murenge wa Ruhuha mu karere ka Bugesera. Ibikorwa byo kwiyamamaza kwe bikaba byaritabiriwe n'abantu barenga ibihumbi 260 nk'uko byatangajwe n'umuryango FPR Inkotanyi mu butumwa wanyujije ku rubuga rwa X rwahoze ari Twitter. Paul Kagame rero asanzwe afite urugo mu Bugesera ndetse n'urwuri ruherereye ruri nyine hafi n'ikibuga cy'indege mu karere ka Bugesera. Yavuze ko rero utura muri kariya karere yagiraga ngo ashimangire ko nta hantu na hamwe mu Rwanda washyira ahantu nyine kugira ngo bajye kugwayo. Ati rero cyatumye ntura hariya mu Bugesera ngaturana namwe, byari gusubiza ikintu numvise kuva kera gituruka ahantu habiri hano mu Rwanda ubwaho, ariko no mu baturanyi bikaba bituruka
Kayonga iyo bavuze ngo ni Umugesera ngo baba bavuze iki? Kuko rero aha mu Bugesera mu mateka yavuzwe uko hari hateye bahiciraga abantu ngo bajye kugwayo, ntabwo rero hari ahantu ho kuba, ubanza ngo harabaye na tsetse zikarya abantu bagapfa. Hari abantu rero bari baragenewe kuba mu karere ka Bugesera ngo bicwe na za tsetse. Ibi rero ngo akaba yaragiye guturayo mu rwego rwo subiza inyuma abatekerezaga bene ibyo bitekerezo. Akaba rero yabwiye abanyabugesera ko ibikorwa remezo bimaze kubakwa ngo bizongerwaho ibindi, ati biracyaza, ati impamvu yo gutura mu Bugesera yari ukuvuga ngo mu Rwanda hose nta hantu ho gucira abantu ngo bajye gushirirayo. Akomeza ati, yakomeje rero agira ati njye naravuze nti hariya ngende mpabe nk'ikimenyetso cyo kubihakana, cyo kubihakanya, cyo kubirwanya. Kandida rero Perezida Paul Kagame akaba yaravuze ko politiki ya FPR Inkotanyi ishingiye ku gutuma buri munyarwanda yiyumvamo ubushobozi nk'ubwundi uwo ari we wese ku isi. Atari ko mujye mwibaza umuntu n'inkundi haba hano mu Rwanda ndetse n'ahandi, buriya hageze kuri byinshi. Akaba rero yasubije icyifuzo cya Knowless, y'umuhanzikazi rero Butera Knowless yatanze ubuhamya bwumvikanisha nyine uburyo ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na Paul Kagame bwatumye yiteza imbere kandi amwizeza ko bazakomeza kumushyigikira. Knowless rero yasabye Paul Kagame kuzatumira abanyabugesera bakaganira bakishimira ibyiza bagezeho mu gusubiza rero. Paul Kagame yavuze ko yiteguye kuzabatumira kandi ngazabagabira nyine. Ati twebwe rero tukubera imyaka yacu naho tugeze nibyo twagize, buri gihe rero kigira ibyacyo. Ati akantu twatangira kukabona kera mbere y'abo bana, hanyuma ibyo iyo abantu bataramye barashima ndetse bakagabirana, byaba byiza bakanaseka bakishima. Reka rero tube duheniye aha ngaha nkwibutsa ko ayacu arakagaruka nk'uko bisanzwe. Ngewe rero mwari muri kumwe n'umunyamakuru wa Davis Entertainment. Aribwo bwa mbere udusura ushobora gukanda buto ya subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho buri uko bukeye n'uko bwije. Reka tubabwire ngo turabakunda cyane.